rero kudasubizwa icyambere mu gusenga nabi ubundi imana ntituyishuza ntacyo twayihaye nta deni tuyirimo nta ni deni turimo nayo twayigurije nta mpamvu rero umuntu aragiye ati imana rero asize dayimoni mu rugo agiye kuyirukanira ku musozi niba ari umugabo kuremerera ari mu rugo ugiye kwirukana dayimoni ku musozi uyitaye mu rugo noneho uzabona benshi ukuntu basenga nababayemo ngenda bizibiriye cuti bavandimwe bakunzi ba Shiro TV ndabasuje icyubero cy'Imana n'ikibane namwe nishake musonera kuri mikoro ndanezerewe cyane umunsi wa none ndagira ngo mushimire cyane byimazeyo umwanya ubufashe wo gufungura iki kiganiro ndabizi neza rwaza kuryoherwa rwose pe ndakwizeza kuri buze kubona imbaraga z'Imana muri iki kiganiro sindi nyenyine muri studio ndi kumwe n'umutumirwa wacu reka nawe tumwakanya atwibwire murakoze cyane ndagushimiye mukozi w'Imana kuba mwantumiye hano kuri Shiro TV ndabashimiye cyane nitwa Pasteur Ntambabazi Jean Baptiste nkaba nkora muri Imana mu itoro rya DPR murakoze cyane Shiro TV uyibona ute nkiyo uri mukurikirana ibiganiro byacu ubibona ute mukozi w'Imana zari inzozi zanjye kuzayizaho zari inzozi zaho zirasohoye rero zari inzozi ze none zirasohoye rero impamvu ndavuze ntuje ndi kumwe n'umushumba ndi kumwe na Rivera umukozi w'Imana guturuka mu itoro rya ADPR arimo arakorera Imana n'imbaraga ze n'umwete mwinshi kandi akomeje kubahisha Imana ahagaze hose n'umugabo uzwiho gusengera abantu cyane muri make iyo umusanze ari mu mavuta ntabwo ushobora kumenya ko ari Rivera kuko aba Rivera ndi n'abantu baba batuje badakunda gutera za haleluya badakunda kujya mu mwuka ariko iyo yinjiye mu mwuka ibintu byose birahagarara rero tugaha ikaze umukozi w'Imana wiyumve mu ikaze reka dufate akanya dusenge dushime Imana Imana tugushimiye kushobora byose kandi ntakibasha kurogoya imigambi yawe umugisha uyu mwene data ufunguye iki kiganiro reka abonere mu imbaraga zikomeye kimuhindure iki kiganiro kigirano kimukura kigirano ndi kimugeza reka umuhere umugisha mu gihugu aho aherereye ahari hose uwe n'umuryango we wose baze kubona umugisha natwe tugiye kuba turimo tuganira uduhere umugisha ahangaha dukomeze kugubwa neza mu izina rya Yesu Kristo amen ari ikibazo nkunda kwibaza mukozi w'Imana iyo abantu bafunguye ama video afite izindi topic zerekizite zifite ibyo gizerekye ariko zitari yobokamana rwose pe barashishikara ukabona bakoze ama subscribe ariko bagira ku biganiro nk'ibi bya gospel by'Imana by'ijambo ry'Imana ugasanga ntabwo bakoze subscribe ukabona mbese ni ibintu bisa nkaho bitamushishikaje ubuntu biterwa n'iki ya murakoze cyane ni ikibazo cyiza ariko akenshi biterwa n'ibintu ntago navuga ngo bigera kuri bine ahubwo abantu bakora gospel ntabwo turamenye icyo audience ishaka bega abo tubwira ntabwo turababwira ibyo bashaka ahubwo turabwira ibyo dushaka bitajyanye n'ibihari cyangwa kunyuma ndakumva kuko buriya abandi impamvu bashyiraho topics abantu bakazikurikira nuko babona ko ibyo babwira biri update natwe rero twigisha kenshi uzare n'ese indirimbo baririmbye bakashya kuri YouTube ntago abantu bayira bari benshi cyane kuki bayire ba secondary gospel nuvuga ngo rero twigisha rero twe kenshi twivugira ibitekerezo byacu ariko ubundi ugiye kuganiriza abantu urebe icyo abaturage bakeneye kijyanye n'igihe barimo bikabatera kugukurikirana niyo mpamvu yawe kandi ikindi amakosa akorwa na benshi muri twe abavuga butumwa usanga bameze nk'abashinja cyaha kubwira abantu ngo urapfa urarimbutse kora iki ntabwo tubaremamo ibyiringiro no kububaka no kubabwira yuko dufite Kristo wadupfiriye ibyo rero nta muntu uzasoma ikintu urimo umutunga urutoki nta muntu ukunda umuntu umushinja kandi ukanamushinja mu buryo butari ngombwa yego ikindi cyanyuma si cyanyuma ikindi gisa nk'igisagatatu gisatira nk'icyanyuma kundi yakongeraho ibindi ni uburyo twebwe abavuga butumwa dukoresha hano cyo kintu cyarimbuye buryo isi ya mbere abigisha inyigisho n'uburyo bazitangamo
haruvuga ikintu yakivuga ku mujyabwana ntabwo abizi nawe yego yego uburyo abantu bigishamo cyakabiri ni ibico by'amadini abantu ugasanga nabarunaka ntabwo iriza abantu imana ahubwo arabwira imana ashaka kuvuga itorero bigatuma rero wa muntu atazumva uwo kwidini runaka zumva warunaka bituma abantu batisanzura twagombye kubwira abantu bose nk'abantu bamwe ahandaza kuhavuga uburyo bigishamo ugasanga niba ndo mu itorero runaka ndimo ndashaka gutsindagira imico y'itorero mbamo ubwo rero utamwe itorero ndimo nta mpamvu yo kuzanyumva ariko igihe twega bavuga butumwa n'iyi cano yanyu nakunze cyane shiro kandi mukomereza aho muhamagara abantu batandukanye mureke tubwira abantu ibyo bakeneye kumva muri iyi minsi twe kubabwira amadini amatorero twe kubabwira nabyo ni byiza ariko twirinde kuvuga imico y'amadini turimo kuko imico y'amadini turimo ni discipline ziriho zitandukanye no kwemera kw'Imana yego nimva ariyo mpamvu bituma abantu benshi babifata nk'ibisanzwe cyanyuma kibisoza ahubwo abateguye kwivuga bo ni iyihe nivo runaka bafite nuwe bumenyi runaka bafite gisoreza ibyanyuma hari igihe abantu bigana impano niba ari umuhanuzi nahanure ariko niba ari n'umwigisha niyigishe ariko yigishe ku nyungu zo kujyana abantu mu ijuru amen rero birumvikanye ariko ndashima Imana ko Shiro TV twagira umugisha ukomeye wo kubona abantu bo mu matorero atandukanye ibijyanye na discipline y'amatorero ntago dukunda kubyinjiramo niyo mpamvu ugiye kwitukora subscribe ndabibonye ugiye kuyikora urahita ukandaho hasi handitse subscribe ukandi akazogera kugira ngo ibi biganiro byacu ko tugukomeza kubishyiraho bizajya bikomeza bikugera uhabwe umugisha n'Imana mu izina rya Yesu mushumba mu buzima busanzwe mwari muraho andaho ndashima Imana nakomeje ntabwo watubwiye niburi kiri umujene cyangwa se urumu papa muri rya toro tubamo ntago byemerwa ngende umusaza urabona mfite imyaka irenga 50 na mfite umugore mfite n'umwana ntuyigahanga imibereho isanzwe ngende umunyamategeko urumunyamategeko nibyo wize nibyo nize mfite masters muri droit nkagirana na masters muri theology no nkabandi gutegura na doctorat mu bya theology bita church arts nuvuga ngo ni uburyo bitakubaka amatorero no kuyayobora urumva rero ni ntararibonye muri make abonye ibintu byinshi ku myaka amaze muri iyi si ndetse anyuze no ku bantu benshi batandukanye bafite n'imico itandukanye mushumba ariko buriya inshingano zo kuyobora ntizigoye kuyobora itorero kwa kugira ngo uribere umushumba urihagararire umenye ubuzima bwaryo ntabwo bisa nk'ibigoyeho kandi wifitiye ni nayo mashuri yandi wakavuga ati ndinjiye mu kazi kandi gasanzwe ngiye kwibera umunyamategeko biriho ariko ukabona ukomeje kwitanga mu murimo w'Imana ntabwo bigora mbo ntabwo byoroha nakubwiye ijambo kare iyo uri mu muhamagaro uravunika ariko imvune zo mu muhamagaro ntacyo zigutwara kuko imvune z'umuhamagaro niwo musaruro wawe nuvuga ngo niba ndi umuntu w'umuririmbyi afite uwo muhamagaro azavunika ariko aho kugira ngo acogora bireke ahubwo arushaho gukomeza nuvuga ngo imvune zo mu muhamagaro zidutera ibyiringiro byo gukomeza ibyo turimo cyane ko Imana Lolavea cyane ko Imana iduhumuriza muri uwo muhamagaro duhumurizwa muri uwo muhamagaro kuko burya ntuzibeshye uvuga ngo hari umuntu ajya beshya ngo ikimbwira ko Imana iri mu bintu byanjye ngo nuko nta ntambara wapi ahubwo intambara zizamo Imana ikazikurindiramo ukajya ubona gutabarwa buri munsi intambara zikaza ugatabarwa ejo zikaza no bigatuma wumva za ntambara zo mu muhamagaro ubwo Imana iguhumuriza ihari ugakomeza ukajya imbere rero ntago byoroshye ariko hagati aho jyewe ntabwo nkiyobora paruwasi nta nubwo nkiyobora imidugudu nasabye kuba umupasiteri umuvolontaire kuko naje gusanga ubutumwa Imana yaduhaye ntabwo bufite imipaka sinzi ko kubyumva ntabwo bifite aho bigarukira kuko uwo munsi uzasanga bambwira ngo ninzenguruka hafi aho kandi nkene no kuza aha kuri Shiro nkeneye kujya n'ahandi isi yose iradukenerega buriya so rero na byabaye ngombwa ko
mbasabye kuba pasteur w'umuvolontaire udahembwa nitorero ariko ukorera itorero kugira ngo ku mpamve byiri kugira ngo misiyo y'Imana iri muri nge igere ku bantu benshi bashoboka ntafite limitation ntafite wabangarukiriza ngo nturenga uhituhitamo kwisabira gukora nk'umuvolontaire ahantu hose uragenda ukavuga ubutumwa bwiza Imana ishimwe cyane rero kandi Imana ihabwe icyubahiro pasteur maze iminsi nibaza ikibazo kimwe kandi cyarangoye kucyumva nda komeza kugisengera ariko ntabwo ndimo mishurirwa neza ni nayo mpamvu natekereje ngavuga ni ningirirwa amahirwe yo kugufatisha nk'umugabo z'ubwenge ukoreye Imana igihe kinini ndaza kukikubaza kuki abantu basenga igihe kinini bagaterana cyane abazamuka imisozi bakayizamuka abajya mu mazi bakajyayo abajya mu buvumo bakajyayo abantu bakagerageza gukora bakorera Imana bashaka Imana ariko gasanga barushijeho gukomeza gukena byaba biterwa n'iki bivahi mbese ni umugambi w'Imana ko abantu batinda imbere y'Imana ariko bagakena cyangwa ni umugambi wa shitani none se hari ibintu bakakoze batakora bimeze bite mushumba urabivuga hiki iki kibazo ni cyiza cyane kirananejeje kugisobanura ariko kiraneremereye aye hari umugabo numvise uvuga ngo Imana yavuze ngo wayirwa bakene mu mitima ntiyavuze ko wayirwa bakene mu mufuka n'umuntu wakavuze umwe ntashaka kuvuga hangaha akenshi tugiye kwifashisha ijambo ry'Imana icyo kibazo bibazanye narakibajije nkiri muto n'uyu munsi ndacyakibaza none ha Prince nk'umuhanuzi icyo nacyo turwana nacyo yego yego kibaza kuki abantu bahora basaba kandi ugasanga icyo basaba gihora ari cyakindi kimwe kuki kidahinduka nagira ngo twifashishe rero ijambo ry'Imana rigaragara mu kuva nibice hafi bine umurongo wa kabiri ubwo Mose yarari yarakira Midiana akira aho ngaho Imana imubonekera ngo igihuru cyahiye iminsi itatu abahanga basobanura ko muri iyo minsi itatu ngo umunsi wa mbere ntiyabyitayeho n'uwa kabiri ntiyabyitaho ariko umunsi wa gatatu ngo agira amatsiko burya hari abantu badapfa gushiduka rwose noneho ngo agize amatsiko ngo yegera cya gihuru Imana iramubwira ngo kwetura inkweto uhagaze nahera imubwira ibyo azakora uko azayobora abantu uko azabakura mu Egiputa ngo ariko Imana igiye kumwigisha ibitangaza iramubaza ngo ufite iki mu ntoki zawe ni ibice bine umurongo wa kabiri ufite iki mu ntoki zawe aya magambo ugiye kuyumva ndazi ko hari abantu bavuga ngo bari abantu n'abanyamubiri ariko ntabwo turi abanyamubiri turi abanyamwuka ahubwo ubundi Imana yaremye rimwe ireme isi n'ijuru ishyiramo ibikwiriye ibisigaye duha ubushobozi n'ubutware Imana iramubaza ngo Mose ufite iki nibice bine umurongo wa kabiri turaza no kureba mu bami barahari turaza no kureba mu bya mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo barahari buri gihe uzasanga Imana ibaza ngo ufite iki rero kudasubizwa icya mbere arimo gusenga nabi ubundi Imana ntituyishyuza ntacyo twayihaye nta deni tuyirimo nta ni deni turimo nayo twayigurije nta mpamvu kavuga ati Imana data nutabikora sinemera ntabyiri bukore kuko aba yemera turahari benshi icyo ni cya mbere kindi cya kabiri ni abantu basengera ibintu bagashoboye ntabwo wasengera guhinga umurima ufite amaboko n'isuku utarwaye wasengera imbuto nuko ibihe byaba byiza ntabwo wasengera umugabo bakurambagije barenga icumi bose barabirukanye ugasigara ku asigara mu butayu wagombye kuvuga uti Imana ko haje abagabo batandatu uwanjye ninde muri bariye ariko uyu munsi bose urakubisura jugunyura fasha yita shujurwa jugunye uje ntiwemera ngo ntegereje ibimenyetso jakarawe yumva ntegereje ibimenyetso ni ikindi kibazo gikomeye ugasanga undi muntu hari amahirwe iki gihugu cyacu gifite amahirwe buriya mubwiza ukuri niba ari igihugu kirimo amahirwe yo kuba mu gihugu cy'u Rwanda nakubwiza ukuri wazengurutse ibihugu byinshi uzabaza bagiye hanze ko hari amahirwe hari nk'ina inaha wacuruza wakora wakwiga kiracyari igihugu kiri vierge mu ishoramari ariko urasanga abarokore barahumirije ari gusanga yari yarabimbwiye yavuganye nande ni gute umuntu yandi Imana yakora ibitangaza ndabyemera ariko ugasanga ya misengere yacu hari mu buryo two gusenga Imana ubundi nkurikire cyambere hari gusenga Imana uyisaba imbabazi
hari gusenga imana yibutse ibyo yakubwiye hari no gusenga imana yiyoboza rero umuntu aragiye ati imana rero asize dayimoni mu rugo agiye kuyirukanira ku musozi niba ari umugabo kuremerera ari mu rugo ugiye kwirukana dayimoni ku musozi uyitawe mu rugo noneho uzabona benshi ukuntu basenga nababayemo ngenda bizibiriye kandi nakumaze imyaka 34 ndi mu itorero 20 n'indi ndi pasiteri ndazi bino bintu umuntu agasenga nibuka njya kujya kwiga umuntu yaramwe ngo wijya kwiga dore urakuze ndamubwira ngo nturi mu mutima wanjye genda giye none ndayarangije we ntacyo arahinduka aracyari haha aracyari wa wundi ntabwo nabwira imana ngo mana mpa diplome ntagiye ku ishuri no ntabwo biko nge ndajya ku ishuri nige kabiri saba imana impe minerval amen urasaba school fees ikiri mu buriri nge nk'umuntu unyunkurikiye ukurikiye Shiro TV ukurikiye yumva kino kiganiro niba imana yavuganye nawe kwiga genda wiyandikishe ahasigaye usaba imana minerval ariko ntizayiguhuryamye mu buriri nuko njye mbitekereza amen ikindi hari abantu basenga birengagije amakosa bakoze ubundi ikintu cyose wangije niwe ugomba kukishyura reka mbisubiremo Niba mu kubaho kwawe utarabanye n'Imana neza hari amasezerano. Jya gusenga usaba Imana ikubabarire kuko hari umuntu ushaka kureka mbisobanura byumve neza. Ndavuga mu buryo nka bubiri gusa ariko ntanga urugero rworoheje kugira ngo abatwumva babyumve neza. Tufate ku burwayi busanzwe yenda budakira buri hanze aha tuspose tuvuge nka sida kwa. Umukobwa ayanduye kubera ko yakoze ibya. Cyangwa umugabo simbizi undi we yarasenze imana inkubakira urugo ariko abana aza kumuhemukiranyura ku ruhande arayizana bariya babiri bagiye gusengera ku busozi umva bagasenze kimwe oya nabwo basenga kimwe wa undi wayizaniwe azavuga ati mana data urabizi ko nakubashye nkora ubukwe nkunezerewe mana nkuraho igisuzuguriro nuntabara nzagukorera ariko wa wundi waciye hepfo muri 42 hepfo gato nawe nuko yagasenze oya yagapfukamye nka munyabyaha bagiye mu rusengero ngo mana ntibikwiye ko nubura amaso yanjye ngo ndebe mwiju we yakabanje gusaba imbabazi ariko ntiyakabwira imana nkuraho igisuzuguro erakimuzaniye Wagujije banke urangije urayarya nti wayakorije umwana niyo kwisa ari wo wayiririye nuvuga ngo ibintu byose umuntu yishiriyeho ni nawe wa mbere wo kubivanaho Sindi kubyumva nibwo ndakumva mushumba ndakumva tubwiza abantu kuri kuko nico gikwiriye nubona nacicize cyane njye mayo ndi mufasha niba uvugiye muri banke baguhaye credit ya miliyoni runaka ota uzi ibyo ugomba kuyikoresha Uraje nta nituro ryishimwe ntunabwiye imana ahubwo ibyo wasabye sibyo ukoze urangije urayariye ibyo tabyagura birya niba yaryaga amavuta uhinduye ugiye kurerayo niba yaryaga inyama zo mu isoko ushaka kujya kuzigura mu hantu hahenze kuri murya urimo urarigishoro batangira cyamuna rugasanga abahanuzi mwaranagowe twirukana inyatsi inyatsi barayifite mu nda zabo mu kanwa kabo unzirukana inyatsi kandi iri mu muntu nyirizina inyatsi nakwirukana inyatsi gute ibyo yakire nta mana yahayo ibyo yakire ntiyabisangiye n'abahanuzi ibyo yakire ntiyabisangiye ntiyatanze mitungo ibyo yakire yapfusha ubusa yarangiza ngo Imana imukore igisuzuguro niyo yakimuzaniye inyatsi ni indaye Warasenga se ngo bigende bi. Ngasubira mu kumbe. Ndeho. Nandi ko kuri kubwira abantu byo bikwiye tubabwiza. Eko nicyo giye ngo kugira ngo tuvuge. Wa mukobwa arabenze aza amashuri afite ukuntu angana. Ariko ngo ntakeneye ngo arashaka bize cyane. Nyamara bize cyane bari bicaranye n'abandi biganye. Nigeze kumva akaganiro kuri radio imwe. Umuntu asaba ngo arashaka umukunzi. Uramaze ariko nuwe mukunzi? Ngo ndashaka umuntu wize metrize, umusore wize metrize. Bateho gukora icyo ati nkora mu rugo. Ari bintu ushaka kuvuga ni kwa gusenga nabi.
ndabyemera ko Imana yabikora ku bushake bwayo nuko ariko wishaka uforusa Imana ngo ubwire ngo nikore ibi ibyo umuntu yishyiriyeho ni ugomba kubikuraho kubyikurira abikuzaho iki icyambere ni ukwemera ikosa rye kabiri ni ugusaba imbabazi gatatu ni ukwizera imbabazi kane ni ukujya mu murongo w'Imana haleluya amina akumbwira ngo ninze ngo n'ukuri ngo ndinyatsira gishe ncuruza mpomba mu ntabare bakoze ibimana byarancanze kumbi ntibyamucanze ahubwo inyatsi yambe ubwe nawe ni inyatsi ubwe nari sobaruke ni inyatsi igenda mu muhanda ntibanyumve nabi sintukana ariko ubwawe nawe ubwa uri inyatsi igenda ziriho dukunda kwirukana inyatsi aho zitari kandi ubwe nawe akikwicara imbere uramureba ugasanga ni inyatsi igenda Bibiliya yaravuze ngo mutange icya cumi kimwe cya cumi n'amaturo mbaho umugisha nubwo numvise bavuze ngo bagiye muri konji nta konji icyo ni ikinyoma w'incokoza icyo ni reka tugikubitire ku mugaragaro nta na rimwe Imana itanga konji yo gutanga icya cumi n'amaturo uko wungutse ugomba kubikora icya cumi si icy'urusengero ituro si iry'urusengero kandi urusengero ni inzu ahubwo ituro ni rifasha itorero gukora kandi itorero si urusengero n'abarurimo buse ko hafunze insengero biro z'insengero zirafunze abakristo ntimubasura lo passi me fai birakwiri hari ibintu abantu bavuga sanga ntabwo ari byo uko wungutse ni kukora none urungutse ntutanze icyacumi urungutse nta turo ryishimye urungutse ntacyo ukoze satani akaba arakubonye yakudiha yakurangiza ugasanga umuhanuzi ati nimwirukane inyatsi wakwirukana ugasanga niwe nyatsi ukibaza ndirukana we ndirukana ikimurimo kubera iki ariko ndibaza uko shitani we niba Imana yashyizeho gahunda ya konje y'amaturo nk'uko abantu bayibekera cyangwa bayibyitirira ariko n'umuntu ufite ubwenge muzima si ibyo kwanyanege bahita bavuga ati amena ariko se shitani we yashyizeho konje ntagitera abantu ibitero abantu ntibakirwara abantu ntibagihura n'intambara mu mwuka ntibahura n'amatake none se abo bahanuzi cyangwa abo bashumba babasengera mushumba ndumva bikomeye birakomeye pe ariko nta n'ikigoye kirimo kandi buriya ibintu byose biciye ukubiri na bibiri ntitukabiha agaciro ibintu byose biciye ukubiri na bibiriya ntitugomba kubiha agaciro mu masomo nize bari niba buruni icyacumi n'amatoro bagitangaga kandi urusengero baragize gute bararufunze bararufunze rwarasenyutse batagihari batanagihari burya baraturaga barabikoze ntagi batabikoze ntago bihagarara ni ukuvuga ngo mpamvu ugiye mvu turacyavuze mpamvu badasubizwa ni uburyo cy'abantu birengagiza inshingano erega burya mu buryo bw'amategeko tugira icyo twita inshingano tukagira n'uburenganzira obligation and right no kuvuga ngo inshingano y'Imana no kuturinda no kudukomeza no kuduha ubuzima noneho twebwe uburenganzira nibwo burenganzira dukura ku Mana inshingano yacu ku Mana nuko dukora ibyo yavuze so nta birageze itanga konji bari baburoni baragitanze urusengero utariho byarakoraga noneho nayo nigarukire ko ntitujye kujya kura hantu no mu butayu baraturaga ntacyo batakoraga kuko uburyo ituro si ry'urusengero nirya batambye ndetse n'imirimo y'itorero kandi bafunze urusengero kubera covid ntabwo bafunze biro ntabwo bafunze gusura abantu kandi ikindi cyakabiri no muri covid Imana itanga umugisha none hababonye umugisha bazabiparika he bazabishyira he areko none se mushumba ahubwo hari n'isengero zinafunguye ahubwo buse nazo Imana yazihaye konji noneho ngo naho nibagatura ibyo bintu nge ndumva hari undi mwuka ubiri inyuma bo ariko maze iminsi imperereza amakuru y'uriya mugore nsanga ngari inyuma y'itorero mbyumva uko kandi impamvu ntashaka gutinda kuri uriya mubyeyi niba ari n'umukobwa ntamutindaho ibyo yavuze bihwanye n'urwego yabivuzemo kuko bibiliya yo ibanye n'urwego yabivuze burya ntukage yego bushuma icyo gihe ngambiriye kwerekana kandi nawe ubwe yanabyumva bibiliya irasobanura nakubwiye ngo
mbese muri COVID nta bantu bari kunguka barimo barunguka none se nibunguka nti bari butanga icyacumi bagomba kugitanga ariko mushumba twa turimo twivugira isoko y'umugisha ku bantu basenga ariko ihangana reka tugasozeho kano kantu twe gacumbika tukavuga ya magambo nk'atatu icyambere mushiki wacu no kugirwa inama akwiriye kuganira akwiriye kuganirizwa completely na cyakabira agomba kwinda ko abantu yayo byakuza abayobora bizamugora kuzavuga ati kuko buryo hari abantu batinya kubikora uyu munsi aba ati mbo twabonye umuntu dushigikiye ariko nkubwire wo kurikiye iyi TV unkurikiye ureba bibiliya ntiyigeze yivuguruza kandi niwe yavuganye n'Imana sitwe twavuganye nayo rero byavuganye n'Imana nibye ariko icyo nemera cyo muri COVID uyu munsi abantu barunguka abantu bararangura abantu baracuruza kandi mbabwiza ukuri Yesu mwibuke igihe kimwe yari yicaranye n'uwitwa Yuda bamusubukaho amavuta meza ngo Yuda ararakara atari ko amafaranga baguzemo tugafasha abakene Yesu aramubwira ati tonde abakene nayo bihe byose muzahorana abona bo mubare bari ko hari iby'abakene hari n'ibyandi kandi kindi bifata isura y'icyacumi nk'ibiryo by'abatambyi oya cyo ni ikinyoma kibi icyacumi n'abaturo ni imirimo ifasha itorero gutera imbere kandi itorero si umushumba subwira kumvise karaka subwa ungasubiremo kumve yongera kuvuga ho icyacumi n'amaturo si ibitunga abapasiteri n'abashumba n'abaririmbyi uko mubitekereza icyacumi n'amaturo ni ibituma itorero ribasha gukora nk'uko uyu munsi igihugu kitakora gifite imisoro hanyumvise abaririmbyi bakeneye kubona uko bagura ibikoresho hari impapuro muri biro hari ibindi bikorwa rero gufata abantu mbona no gusuzugura abantu ntabwo abashumba n'abapasiteri batunzwe n'icyacumi oya bafite indi mirimo ahubwo icyacumi n'amaturo ni ukugira ngo imirimo y'itorero ubwo rero byumvikane kuri uriya mugore uriya mukobwa yasabye ko itorero birangira burundu oya ntabwo ari byo n'ubuyobe n'ababukurikiye mu byihorere kubera ko icyacumi n'amaturo si ibiryo by'abashumba si ibiryo by'abapasiteri si ibiryo by'abaririmbyi icyacumi cy'itora icyacumi cy'imana ishimwe n'amaturo ni ibifasha administration y'itorero kugira ngo imirimo yose igende neza nkuko twicaye ahangaha kandi mu itorero harimo n'umushumba niyo mpamvu nayo bishobora kubyifashisha ariko si ihame ntabwo ari iby'umushumba kuko umushumba si yadahari itorero ntirikomeza n'iby'itorero n'iby'itorero ntabwo n'iby'itorero nicyo ashaka gutsindagira n'iby'itorero kugira ngo ribashe kubaho ntabwo ari iby'abandi bantu none se mushumba nko muri iki gihe atari abantu batarimo bamwe batarimo basengurana hari insengero zimwe zikora n'izindi zidakora n'indi icyo kigomba guceshwa kuri indi icyo cya cumi n'amaturo kuko umudiyakoni ntabwo ntagiseke afite ngo akiremo bigomba kugenda gute hari gahunda leta yashyizeho hari n'uburyo itorero rishyiraho bazanyuraho basanzwe banyura n'ubundi bayajyane kuko nibwira ko buri toro ifite ukuntu ryabiteganije yego hamwe bashyiraho ko bashaka hari uguturira kuri telefone hari amabwiriza leta yashyizeho ariko kudatura si uko babuze uburyo ahubwo nuko imitima yamaze kugwa ariko muri iyi minsi no mu bihe byashize ubundi icyacumi kinyura mu biganza by'umutambyi cyangwa umurewi kuko ntago bishobora guhabwa undi muntu uwo ari we wese urakivuga iki iyi ngingo rero uratuma abahanuzi bagenzi banjye bandeba nabi ariko niko kuri gusohoye guhari ubundi cya cumi n'amaturo gishyikirizwa umutambyi ntago gisanga umuntu mu butayu ntigisanga umuntu kimusanga ku rusengero akamusabira umugisha akamuhesha umugisha reka iyo ngingo tuyigarukirizaho umukozi w'Imana turimo dusoza dusatira umusozo kuri iryo jambo ntari ibindi bintu wakongeraho bishobora gutuma ibyo nongeraho navuze ngo Imana ibaza Mose ngo ufite iki twarimo dusenga mu buryo twabonye ubwa mbere yuko abantu basenga ntacyo bafite bereka Imana yego kabiri bananirwa gukora umurimo w'Imana bagashaka kugiza Imana ibyo itabahaye gatatu babura kwizera muri bo hari imirongo ishobora gufasha abantu impamvu nakubwiye twahere kuri Mose arambwiye ngo ufite iki mu ntoki irangira umwanga afite iki mu ntoki yese yerekana inkoni
Imana ifata ya nkoni yiwe ko ziko ahunga va mw'Egiputa ntiyatwaye diplome nta bintu yajyanye ubundi uriwe nukomeze nukureshya n'ibiro byawe n'igihagararo cyawe n'amashuri yawe yenda n'ubuswa bwawe naho ukomoka niyo baze y'ibikorwa by'Imana Imana ikora ishingiye ukuri ntiko ntabwo ari ngombwa ngo Imana izakora ibitangaza maze kuba nkawe no wherever yawe n'imbaraga za Romando site alo yewe ari bintu mbanekereza hari abantu bibwira ngo yenda byahinduka nabayo wapi uwuriwe ukuresha n'ukusa n'imbaraga zawe n'ubushobozi bwawe nibyo Imana iheraho ikubakira amateka amen amen amwe ngo ufite icyazana inkone arangira yirambika hasi ayikoresha ibitangaza arongera arayitora ufite icyati fata ikiganza arakoresha wibuka umugore w'umupfakazi wari ufite ideni yaramubajije ngo abwira umukozi ngo iwawe mu rugo hari iki aravuga ngo hari utuvuta ijambo amavuta arayavuga umuhanuzi ati tira ibikoresho ihera kuri ya mavuta irangije imuha amavuta arishyura nasagu mu butumwa bwa Yesu Kristo bwanditswe naruka ngo hari igihe bari bashonje abantu bwa ngo sezerera abantu batahe Yesu arabwira ati nimubicaze mu bagaburire abandi bati ntabyo kurya dufite atari ko dufite amafaranga 200 ntacyo yamara arabwira ati nimubicaze muza nibyo mufite urumva ko buri gihe Imana ikeneye kuzana icyo ufite zaniyo diplome yawe zaniyo sura yawe zaniyo jwi ryawe zanibyo ushoboye byawe ibyo ufite ibyo ngibyo oh la la bye se bihagije Imana gukora igitangaza amen ngubwo uburyo abantu dukwiye gusenga biza imbokoboko bivuga nta kintu barebaho ikintu wereka Imana ngo dore iki kirahari ariko gisigaye n'imbaraga zawe kuko nta na rimwe Imana izakora ibyo ushoboye ibyo ushoboye n'ibyawe ibyo udashoboye n'iby'Imana amen numva nagarukiriza aho ngaho murakoze rero abari muteze amatwi Shiloh TV ndetse mwari muduhanze n'amaso nimuhabwe umugisha n'Imana mu izina rya Yesu mukozi w'Imana turagushimiye cyane murakoze cyane n'ukuri pe turanyuzwe ukunda kugira imuguro ndetse ni kubijyanye no kwigisha ingo tuzagutumira vuba uzu twigishiriza amakupure ndetse n'ingo ndetse n'abasirwa batari bitegura kwinjira muri ubwo buzima nitubatumira muzatwitabe amen Imana iba umugisha mwinshi murakoze cyane nzaza uraza gusoza dusengera dusabira umugisha Mana data wa twese uhoro turagushimye turaguhimbaje tuzi ko nta na kimwe kiba utabishatse turi imbere y'amaso turagukunda turagushima reka mwami Imana basengaga bose uyu munsi bagendere muri biriya bintu ndetse barushaho kwerekana kuko mwami waravuze ngo icyo dusaba cyose tujye tutsa mu izina ryawe Yesu mwana w'intama w'Imana turasenze kugira ngo uhindure imitima y'abantu kandi mwami Imana muri iminsi y'imperuka abantu babo bakomeze uho umugisha Shiloh TV uho umugisha abayivugiraho uho umugisha abayobora ibiganiro uho umugisha abakameramani uho umugisha abaterankunga bose kandi mwami n'u Rwanda rwacu kuduha umugisha mu izina rya Yesu urakoze amen amen.